twerekeze noneho mu Bugande muri mu Bugande Bugande rero aba banyarwanda babiri yitwa Désiré Kwizera n'umugore we Uwingabire Kwizera bakoraga nk'abakozi bo mu rugo muri Uganda mu gace ka Kabare batawe muri yombi rero bakekwaho kwica wari umukoresha wabo ako ni strange k'abantu babiri b'umugabo n'umugore banakora mu rugo abakozi bo mu rugo nawe uba wishyizeho ntuza conspiracy na uba wishyize mu byago byo kuba abantu bashobora kugambanira nta makuru yitabwa muri yombi ry'abanyarwanda rero yamenyekanye mu ntangiriro z'icyumweru bivugwa ko mu ibazwa ry'ibanze biyemereye ko bishe Geoffrey Twinomujuni Twinomujuni ntegire wari umukoresha ntegire Twinomujuni ntegire bamukubise inyundoma umugore n'umugabo nta mikino bari bafite bamuburaga ko yahoraga abatonganye ngaho tukaga mu kirimi batumva bakabwira ibintu batarimo kumva bikababaza cyangwa yagambye turawanzika tunoka tunowe ndabasirikare uri kukubo abantu bo muri Kisoro rero umuvugizi wa polisi muri aka gace ka Kisoro witwa Elimate yavuze ko uyu mugabo n'umugore ngo bafatiye ku mupaka wa Bunagana bashaka kujya ubwo bari bagiye Kongo urumva cyakoze bemeye icyaha ubundi bajyanwa kuri station ya polisi ya Kabare bemeye ko bakoresheje inyundo mu kwica umusaza umusaza yaratukaga akabatonganya amwisaziye sitogera musajya yagambye ibintu ni skandale byitezwe ko Désiré Kwizera n'umugore we Uwingabire Kwizera bazagezwe imbere y'ubutabera mu minsi mike iri imbere n'ibicyaha ntamana niza arimo n'ibicyaha baracyemeye ubwabo ariko reka dusigarane imisomo a take home lesson abantu nubwo bose tutavuga ngo uyu musaza yari akwiriye gukubitwa inyundo ariko nanone muri communication hari abantu bumva ko ari abatware cyangwa se ari abakoresha bakipermeta lorikse yo kuba bavugisha abantu ko biboneye nta respect nta kingo nuko wenda umuntu ari umukozi wawe kuba umukozi wawe ntibikuraho ko afite dignité ye afite nawe ibyo ugomba kumwubahira urumva sha trezo bon wenda si byiza nyine gutukana ariko rwose uretse no kurenganya abakoresha n'umuntu koko ufite inshingano wica ibintu akaba ari weho bigiraho ingaruka ziri direct nasobuje ari sobuje hari igihe akora ibintu kumva wamutuka wenda akama akantu ko kugira ubwoba kuko ashobora kukwirukana ariko kubwirana nabi mu kazisha byo ni ibintu bisanzwe n'abakolege bangana hatarimo umusuperiyer usanga baserera kubera ishyaka ry'akazi rimwe na rimwe ewana ukabona abantu atukanye pe ibyo nibyo iyo bikiri mu murongo nyine wo gukeburana n'ubukebura iyo abaye ari umuntu wumva neza arabimenya ko uwo muntu ari kukubwira ibintu bikufitiye n'akamaro iyo atumva urumva iyo atumva biba ari ikibazo wasanga uyu mugore n'umugabo umwe muri batarumvaga undi akaba akurikira undi mu kigare twahirwa n'umugabo n'umugore ngo tumukubite inyundo nta kibazo reka njye kuyigushakira urumva kandi birasa naho birashoboka ko umwe muri bo ari we wagize icyo gitekerezo undi akavuga ati ndagushyigikiye wasanga umwe muri bo ari nawe wayimukubise undi akamufasha gusibanganya ibimenyetso cyangwa kuko biragoye ko barango bamwibye radiyo n'igare urumva ni abantu ba Kisoro muri uwo musaza nawe wasanga n'amajane rwose ngo yitwa ngo iki n'amajane Twinomujuni ko tuzina sama dusobanura neza icyo kirimi ni igihe umurengezi we rero ubwo ntabwo kugukiza ndaza kukwakira mu bwami bw'ijuru Twinomujuni imana imwakire kandi umurengezi ntiyamurengeye ku isi ubwo azamurengera mu ijuru hari igihe nyine yanga kukurengera aha ngaha kugira ngo akwiyegereza hari ibindi bibi byari kumuha ko yateka mujyane tuzategereza twumve uko trial izamera na fete itegereje aba bantu